Uko twa tumaze kwivuga ko mu kanya tujye kwakira Emery Kamanzi akaba ari naho hagarariye abasifuzi mu cyamari cy'umupira w'amaguru mu Rwanda muri departement cyangwa se muri mwitsinda ry'abasifuzi bahano mu Rwanda akaba ari umuyobozi wabo ariko mwishyira hamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda. Emery Kamanzi akaba ari umwe ndetse mu bagabo rwose bagiye batandukanye ba team manager wa equipe y'igihugu inshuro nyinshi ndetse kugeza ubu ngubu twatumwakira muri studio za Royal TV muri halftime show akaba giye kudufasha gusobanura byimbitse ku itegeko ry'umupira w'amaguru rya 12 ni nini cyane nkuko dusanga twa twagiye turitangira ariko umunsi turaza kuganira ku makosa ajyana kuri penalty. Bana Emery Kamanzi ngo ayikaze muri studio za Royal TV muraho neza cyane muraho neza mwakamusha namwe kandi yes ngiye karibu tena so ubungu barabanyarwanda badukurikira nyingira ngo tujye kwiga ku itegeko rya 12 ni nini cyane kandi ni rigari ni sinavoni rigari cyane ariko ni itegeko riza gusaba ko turaza kwifashisha amashushusho ariko nimba sinzi nimba habaye kubiza ko ni itegeko rya 14 ariko turi ku itegeko rya 14 ariko harahuriza guhura n'itsomo rya 14 muri 14 correction makosa n'ubujya kugira ngo penalty bayisifure misconduct y'ibara makosa bayabaye n'uburyo ahanwa ariko ayo makosa navuga ko niyo azagate atuma hatangwa penalty mwanya n'uwanyu. Okay murakoze twatangira ku itegeko rya 14 nko kumwevuze rijyanye na coup de pied de réparation iyo barihinye bagita penalty. Ubu turagenda uko turagenda twitabaza igitabo cy'amateka y'umupira w'amaguru cya 2016-2017 icyo itegeko rivuga ku rupapuro rwa 95 baravuga ngo un penalty un coup de pied de réparation est accordé si un joueur commet une faute passible d'un coup franc direct dans sa propre surface de réparation ou en dehors du terrain dans le cadre du jeu comme décrit dans les rois 12 et 13. Kuko bivuze hariya ngo faute passible d'un coup franc direct ni amakosa ahanishwa na coup franc direct. Ayo makosa rero tuyasanga mu itegeko rya 12 rijyanye na faute en correction uko amakosa n'uburyo ahanwa muri mu itegeko rya 12. Itegeko rya 12 niho turi bugende ku rupapuro rwa 81. Niho tugiye kwinjira niho turi gusanga amategeko ahanwa na coup franc direct ni amakosa ahanwa na coup franc direct ariko iyo abereye mu rubuga rw'amahina ntihatanga coup franc direct. Donc muri coup franc direct yose iyo amakosa tugiye kureba iyo abereye mu rubuga rw'amahina ni coup franc direct ariko bisobanuye ngo ni penalty ahanwa kuri ya metero 9 kuri metero 11 ntabwo ari 9 na 15 ari nibeshi ni kuri metero 11. Nibyo tugiye kujyamo ku rupapuro rwa 81 arimo ruvuga ngo un coup franc direct est accordé si de la vie de l'arbitre un joueur commet une des fautes suivantes par mégarde avec imprudence ou avec violence. Hajemo cya kintu cyo kuza ukaga gukora ikosa kabisa wabigambiriye yego nibibazamo niyo hari umureba hariya babagaragarije hari chargé un adversaire sauter sur un adversaire, donner ou essayer de donner un coup de pied à l'adversaire, bousculer un adversaire, frapper ou essayer de frapper un adversaire, tacler un adversaire ou lui disputer au barreau, faire ou essayer de faire trébucher un adversaire. Hariya twabonye ko mu sharja nibyo bishobora kuzamo sharja itari regiriye ibintu birimo bishobora kuzamo ibintu byo gusukumana gutyo cyangwa hari uwavuze gukubita cyangwa kugerageza gukubita n'umugeri kubusukire no gusunika hazamo puse ashobora kuzamo puse yazamo gusunika twumva puse aho si biko ni nko guhirika mbo fe wese do trebucher n'adversaire ariko aya makosa yose haza iyo tuyabonye ariko
hari uburyo agiye agabanjemo ibitere na tir de la faute ya faute par me hari kosa bavanga ni faute par mégarde par imprudence na violence mbere byari bifite inyito ariko amategeko aza guhinduka no mwaka habaye amategeko ahinduka inyito so aya niyo ya makosa tumaze kubona asanzwe n'ubundi yabaye mu mpira w'amaguru cyangwa se yabaye mu mukino tuma habaho ku fra direct ariko iyabereye mu rubuga rw'amahina bagahita basifura penalty ahita ahanishwa na penalty kandi twibuka no ku penalty bwo nka ku fra direct ku fra direct nabwo ari ku fra yanishwa na ku fra direct ariko numva mugane hajemo faute violence ushobora kuvyura umuntu mu buryo bugaragara hashobora no kumufrapa ibyo byose muri box bamugane koko ni penalty ariko numva twagaruka muri natir de la faute aho twari tuvuye tube n'icyo ibiriya bivuze me garde muri natir de la faute muri natir yandi byakurikiraga ari amakosa ko ari ya tubeti la faute par me garde faute par imprudence par violence ni tugenda twese muri za kumva cyaza kudusobanura numva la me garde c'est la tête d'un joueur qui dispute le ballon sans attention ni égard ou qui agit sans précaution. Aucune sanction disciplinaire n'est nécessaire. Il y a une cause n'avoir comme aucune nous avons à ricoser n'avoir comme à ricoser à terme comme il gagne bien chaque année. Il cause un hariri y a na singomba kuri il reste il faut voir qu'on a na carité rigiana na jo. Hakaza yanya wakongera kugira tubashe kugira tugaragaze bwo dukurikira oya twari tuvuze mégarde tujye kujya muri imprudence twavuze ko ari mégarde akaba imprudence akaba na violence iyo tugiye kuri l'imprudence c'est l'attitude d'un joueur qui agit sans tenir compte du caractère dangereux ou des conséquences de son acte pour un adversaire nijya kose umukinyi ashobora gukora ariko adategereje ku ngaruka zagira ku atabitekereje adategereje ku ngaruka za zishobora kuba ku adversaire akaba na violence nihandi ushobora gusaba umukinyi akoze tackle akagenda agiye wese agashituka yitanye ku kuri tibia akamukubura ibiryo byose byo nibyo tudushyira mu haru ya rwego rwa imprudence vango ntabwo umukinyi yicunze ntabwo yigengesereye yego nibyo abindi bavuze twakoze tackle ibyo nibyo gusereba ko ukabikora utarebye ingaruka byagira udatekereje ku ngaruka byagira ku mukimuri wo murakina hakaba na violence byo ni exagerage excessive hari amafoto turi byitabaza ari bugende abasha kugira icyaza kutwereka turaza kubasha kuyakrasa mwaziya na tire eshatu ya ngira ngo ngira twaje tunajya none no kuma video uko abantu bashobora bishobora kuborohera kubyumva mu magambo ariko burya ni nabyo byiza by'umwari mu mwiza atangiza theory hanyuma tukajya video twayifata nka practice tugiye kwinjira mu mashusho mashusho twateguye niyaza kugira icyaza kudufata urage ntugira ngira ngo twatangira ku ishusho rya mbere noneho mu makosa abera mu rugo rw'amahina okay ahangaha ni umuzamu waje agahita akorera faute umukinnyi biriya bivuze iki sasa biriya bivuze ko ubona ko uriya munyezamu bateye umupira wikubita ku ipoto none cyagiye yaragiye umunyezamu abona ko umukinnyi nta kindi asigaye afite amahirwe menshi yo kumutwara umupira mucenze yagerageje gukina umupira si kugira umupira ariko yamuteze nibyo byakosa nubwo byakozwe n'umunyezamu ni ikosa ryabereye mu rugo rw'amahina ari buhanishwe penalty umuzamu ari urikoze ni umuzamu warikoze nk'uko ryari kogwa n'umukinnyi nabyo ryari guhanishwa penalty mu rugo rw'amahina fata ngo urahumvishije hano kabisa rimwe rero usanga rega aho dupfa mu mupira usanga tuba dupfa utuntu duto kutunguta ko wica muri 17 wica muri 10 cyangwa kangahe ugasanga icyemezo umusifuzi yafashe ni mwumvikanyeho kandi nyamara ikosa ryo bari kandi baryanditse ngira ngo twatuje none no kuri dishusho rindi rya kabiri naryo rigaragaza uburyo kinyine ikosa ryabereye hano muri sifuzi dore parce n'umukinnyi none hanga uturutse inyuma mugenzi wiwe decision yanganiye decision uko twabwirwa ko muri amategeko twavuze ngo sauter sur un adversaire muri amategeko twabonye ntabwo ari ya violence
Iria turayishira muri imprudence turayishira muri imprudence kuko yamuturutse inyuma okay. Ariko oh. So yaragambiriye kugerageza uburyo ukina ariko ntiyabikontrola urano ko amuturuka inyuma ahitamo kubita kana umva ko nari naryo kuva giyabere mu rugo rw'amahina nta kindi ranisha ni ya kufra direct yo mu rugo rw'amahina niki ni penalty hanyuma nka carton yabiboneka hanyuma impamvu wayitubwiye ni imprudence c'est l'imprudence okay ya fata uno ronga uje ndabumbishe naho ndahumishije kuko wena n'abadugukanya hanga bari warumva kuko ni handa dusobona ati faute imprudence njya ndushora kuza ukuje kose ariko utazi udashora ku utigengesere utabanje gutekereza ku ngaruka byagira ku yangira ngo none irishori ndi naryo rirakomeza ngo turakunda twitabaza andi mashusho ari bugenda kugi ari Hanga noneho ni gihe noneho bakoze touche de balle cyangwa se akoze n'amaboko. Ibi nabyo biri muri amategeko twasomaga. Yego biri muri aho gutse no kutabaje kumanuka munsi kuri ya rupapuro rwa 81 aho bavuga ko ku front direct yongera igatangwa ku mukinyi yakoze umupira no kuboko nkuko nubundi shona kugukora ku kuboko mu kibuga hagati bagatanga ku front direct bibereye muri surface de réparation byabereye muri surface de réparation ariko nuko tuza kubigarukaho ni tuza kwitabaza ya ryashusho ry'umukino wabaye ejo bundi kuwa gatandatu muri championnat yacu ariko ari urabona ko nukuboko kwateguwe agenda gukinga ariko gukinga ku mupira ugenda usate ugana mu izamu niyo impamvu yahise bitanga penalty decision ikaba ari penalty carton jaune na carton jaune kubera ko umupira wagendaga werekeza mu izamu donc bataze penalty ni carton mugondo ugomba kwihaka touche de la balle de Dibaro de la main dans sa propre surface de réparation naho ngo bitabyumvikana neza ngira ngo amashusho ni menshi kugira ngo tugende mu byukuri tunasobanura tunarushaho no kumva no kumva kumva dusangira ubumenyi Hano noho yakorewe ikosa n'umukinyi amuturutse inyuma. Ibyo bita mu mvugo isanzwe iri ordinaire ngo ni attaque derrière. Ubwo ngo gore bisobanura. Ubundi abantu benshi bari mu mpira bavuga ngo yamuturutse inyuma. Hariya navuga ko yamuturutse inyuma ariko yashoboraga gukina, ashobora gukora iyo bita attaque derrière kandi umukinyi yari imbere ariko gibiriya navuga ko navuga ko yamutuye hasi. Yamutuye se nimba ari trébuché no ko harije mu France bingora bien bousculé. Amuta amugusha hasi mu gihe bigaragara kuri ya mukinyo wa navuga wa Argentine niwe wari ufite umupira wo kontrola uw'inyuma yaramuri inyuma hari ubundi buryo yashoboraga kukina amanyuze ku Rwanda agashobora ko yakora attack regirie ariko kuva atabaje kubikontrola bikavamo ikosa birahanishwa ku fra direct kandi ku fra direct yo mu rugo rw'amahina niyo penalty simbatre so decision ni penalty ni penalty ni bya bindi twavuze ko mu rugo rw'amahina ku fra yo mu rugo rw'amahina ku fra direct yo mu rugo rw'amahina nta kindi tanga atari penalty ni penalty na carton jaune hanyuma hano hari irindi shusho naryo rigaragaza faute yabereye muri surface de réparation ikosa ryabereye none mu rugo rw'amahina n'ubundi ariko hangano noho yakoresheje akaboko amusunika ibi nabyo biri mu ruherwego sinzi reka tubanze turebe icyo iri yashashe twereka birara kwa mukinyo ngiye gutsinda ariko undi ya mukuru amukuru kuko byagaragaraga ko yamusize akoresha akaboko kiwe kugira ngo amubuze gukomeza kwirukanka ahangane ubigaragara neza ugiye yakoresheje akaboko ke akaboko ramona ko yakajyanye ari amusize undaragakorora ahita amukurura biriye kuko nkuko bigaragara nta kindi bihanishwa ni penalty twagara ya mate ya makosa yose agaruka ya makosa ahora agaruka iyo agarutse akabera mu rugo rw'amahina byo gukurura kenshi araho bigora kwakira ariko amategeko aba rero amategeko kandi akababwiriza gukurikiza ni bimwe twabonye ngira ngo kuyigeza unabisobanura mu kanya gatoya ariko nuko nako hari cyo nashaka kubabwira amategeko mashya yahindutse nuko hari amakosa atatu yakozwe n'umukinyi bigaragara ko ari nko ku munota wa nyuma bigaragara ko agenda asatira mu izamu iyo habayemo tire pour se tenir ibyo bitatu biganisha ku muramusunitse cyangwa se uranamufashe uramukuye tire pour se tenir ibyo bitatu iyo bibaye bigaragara ko umukinyi agenda agagana mu izamu kenshi yagiye urubuga rw'amakino ari mu rugo rw'amahina
ibyo nabyo ni penalty ni karita y'umutuku bikagereka penalty iyo haje mu byo bitatu tire possède neve haro kumukurura kumusunika no kumukurura no kumufata wigeze uvuga mu kanya gato kuri kukintu kijyanye na tackle iririgirie hano ni shusho ni kosa ryabaye ryabaye ntiryabere muri surface de réparation ryabereye hanze ariko ngira ngo byanze ari shusho risobanura neza icyo bita tackle irigirie ngira ngo nabyo ngira ngo twahita tubirebera ngo ni tackle irigirie ari tackle irigirie na tackle irigirie bisobanuye ko ibitakozwe neza irigirie niba yakozwe neza n'icyagihe Irigirie ni indi ukora ku mupira. Ya ni gyo ni bo yitakira irigirie kenshi babigaragara ku mupira utikerekezo, babigaragara ku defenseur mu gihe umukinyi ujyanaga mu kerekezo cy'ubujyo. Undara serebetse arawukinye uherekeze mu kerekezo cy'umunso cyangwa kugenda gihanga. Urareba nkuriya. Urabona ko ya ariko takire bigaragara ko ya ukinya usubiza inyuma, umukinyi yagendaga mu kerekezo cy'inyuma ariko usubije inyuma. Pero nibyo bisaba ko Ini takire regirie ushobora kubona ikitegeko ribivuga ariyo mpamvu decision ari pas de faute pas de faute bo carton nta kosa ari hari bisobanuye ko umukino urakomeza bizire sura muri gihe utpishije iyo shusho turebise kuko buri wese ari yaje ukibireba uri gukubira ku televiziyo ushobora gutwira ati cyajya uvuga taramurangije ibara karamurareba rebe nkahanga urabona ariko ngiko ateye umupira bira ni bya bindi bira ni bya bindi iyo twa iyo mwagiye kure umupira ufata na papi mwicaranye muhita musakuza ngo gari kosa turi umusifuzi ari haratugenda atiriye bayaramucya kagoro n'abantu bica muri 17 itayari bamaze kwanzura ahanga afata yarayiranse yarabonaga rwose ahubwo fatiwe yabonaga ko ikipe bayigenze aho dijona ko niyo mpamvu nari nzanye kano kano kugira ngo iyo takere regiri abantu bayisobanukirwe by'ukuri ryari umuntu akora takere ariko yemewe n'amategeko nitemewe n'amategeko ngira ngo sibye yitakere regirie hari na yandi mashusho twanasoreza cyane cyane kuri tuvuga kuri ingingo iyo y'amakosa abera muri surface de réparation noneho ahangaha n'uburyo bw'ikosa ryabaye hagati mu kibuga mw'imbere umukinyaraza atakora icyo bita gutrebisha sinzi niba ariyo navuga ko ari nani twabishyira muri violence twishyira muri violence kuko uburyo yagiye yarafite uburyo bwo gukina ariko bigaragara ko yagiye ashakisha muri tibio mu kinyi kandi bigaragara ko bya yakoreje imbaraga nyinshi excess d'engagement noneho byari mu byamushyira muri danger iri hejuru ibi ni kubereka ko mbira musebere muri surface de réparation iyo niyo makosa nabereka iyo yagarutse akabera mu rugo rw'amahina nta kindi bihanishwa atari niya kofra direct itanga penalty mu rugo rw'amahina iyo niyo violence niyo violence so cyitwa créer régulier et indi meno amategeko faute imprudente twavuze mégarde tuvuga imprudence na violence kera niyo bitaga excess d'engagement ariko mu gihe amategeko yahindutse umwaka ushize niyo yaje kuba violence byumvikana ko aya makosa iyo bita imprudence yari temerite mu gihe nanjye ndumva bwo mberuka ari temerite vaba yari temerite temerite ni imprudence temerite nanjye tugera tukigira mu natama cyane nakabijije byari n'amategeko y'umupira urabyibuka ibyo bavandi mahanga barashe imboga ya none tugiye muri penalty cyangwa by'umwihariko nanone zo mu rubuga rw'amahina iyi nayo ni takere regirie Reka turebe ikishusho riza kutwereka tumaze gusobanukirwa takire regire turebeye hanze y'urugaga rw'amahina ariko banze icyasobanura ya takire regire ndamya ko biraza kugaruka none ubu ni mu rugaga rw'amahina bigaragara ko uyu mukinnyi w'ikipe y'ubururu icyo yarasigajemo kwa ruguprasa umupira ariko umukinnyi w'umudefenseur akinye umupira arawutakira awerekeza hehe muri corner arakijizamu yanabanje umupira bigaragara ko iyo ataza kubikora neza mu buryo bugaragara ko uriya mukinnyi w'ikipe ya y'ubururu yamurushaga amahirwe menshi yo gukina umupira ariko yakoreje imbaraga amutanga umupira ahindura icyerekezo umupira wajyagamo umupira arawusohora iyi ikaba takire regire bira niyo takire regire nta kosa ririmo kandi urareba n'ibyakurikiye wa mukinyi navuga yaguye abandaga akurikiye umupira undi nawe akurikiye
ngira ngo twariba ishusho ukabikumenya ukagira icyo bivugaho iyi ni violence ni megarde ni ikinono iyi reka twongere turebe icyo ari ya iri ya shusho kuko urabona ko yesa nahabwe carton jaune banza arimo na violence reka twongere turebe yamusigaranye bigaragara ko yari yamurangije yari yamukabye kabisa ariko yamukije undiye kujyana umupira abonye ko byarangiye asigarana kugoro nayo biza muri violence biza muri violence ça fait partie iriza muri imprudence muri imprudence iriza muri imprudence iyo yakoresheje imbaraga nyinshi ariko adatekereje ingaruka bishobora gukora natire ni imprudence yabire mu rugo rw'amahina cyari kwa violia muturuki imbere nkuko yabonye umusifuzi yatanze pene yemeje ko ari penalty abiherekeza ni karita y'umuhondo niyo decision igihe batatanga karita y'umuhondo ni igihe haba amakosa ameze gute igihe badashyira ikarita y'umuhondo ni rya kosa twavuga ko ryagarutse muri megarde muri megarde kwa kundi yamusunitse kwa kundi urabona ko na cya gihe cyo kumusunika muturutse urabona ko nabyo bari hano nta karita bashyizeho fatiga unyuzwe ngira ngo n'abadukurikiranye bari muranyurwa nicyo cyiza cya Royal TV muri ku kiganiro afite amashow turushaho kwiga ndetse no gusobanukirwa ngira ngo Jire mbere yuko mukomeza sinzi niba hari ibindi byari bisigaye inyuma ibindi ngira ngo twabivana mu bitekerezo by'abantu ibibazo wenda bagiye ahubwo yese bakaza wereza n'ibitekerezo byabo kuko hari abantu bikavuga badukurikiranye barimo baravuga ati ngo rutuma turamubuza kumucupa donc yarifashe aritangwa aratuse uyu mupapa rwose korona ko natwe ibyo byatwaje inshinga sinzi nimba twari turisangira abako nari umucitse hanyuma reka duse n'abasangiza kuri amakosa ko numvishe asa n'umuntu urimo arasa n'ubisanisha mwarimu wacu dufite hano ni Kamanzi Emery uyu nguyu akaba uhagarariye abasifuzi mu ishami ry'umupira w'amaguru mu Rwanda yabaye team manager wa ekipe y'igihugu gihe kinini cyane ariko muranamwibuka no mu gikombe cy'isi cy'abatari mu myaka 17 cyaberaga Mexique n'uburyo wari team manager w'iyi kipe mu gihe kinini cyane yabayeho no mu isonga n'umugabo rero twemera uzi iby'umupira kabisa ku buryo ashobora kudufasha kwiga no gusobanukirwa ibijyanye n'amategeko y'umupira w'amaguru by'umwihariko mu rwego rw'isi hanyuma ngira ngo wari umaze gusanisha n'ibijyanye n'umupira w'amaguru mu Rwanda cyangwa se champion yacu turimo Jire nabo babaye nk'ubimbaza kare reka duse n'abagaruka mu Rwanda ejo bundi hari umukino wabaye wahuje ikipe ya Mukura ndetse na APR uyu mukino tugaruke cyane ku ikosa tugaruke ku ikosa rya Sekamana Maxime benshi baravuga ati Sekamana Maxime niho byaturutse bavuga ati Sekamana Maxime wenda nawe ari kubona ikarita y'umutuku ese rya kosa ryo twaryita gute reka turebe mbere y'uko ikosa ryitwa ikosa turebe Sekamana Maxime aho tumwe turagaruka mu gushwana reka duse n'abagaruka inyuma turebe action turebe action by'umwihariko na mbere ko tuzavuga reka duhera agara aho ngaho Emery kirafurije cya Sekamana Maxime agenda yerekana hariya munsi wowe ibitekerezo byawe ni ibihe kuri iri kosa reka dukomeze tujyane ishusho gahoro turaza kureba dusubire inyuma kugira ngo mwarimu abyumve neza gahoro gahoro burya abarimu burya babona bafite n'ibintu byinshi baje gutya niyo bari twegereje gutya noneho turaza gukurikirana no ko mbere twabonye icyerekezo barimo naho ugenda bagana turaza noneho dushaka tuze kureba finality noneho mwirangiro rya action ubona ko yamukoze ku ariko kinari ntegereje ubanye ko ukuntu hagiye harimo ouverture y'ikirenge ariko nari ntegereje finality yo kureba nimba kiriya kirenge kiri bugende kikajya muri tibia nicyo nano kereka nimba wasubiza inyuma tukaza kureba kikaba violence ya violence kino kirenge eske cyakoze kuri tibia yes nibyo niyo ndashakisha nagaruke gatoya komeze gato megarde hari twavuze megarde kiraza muri imprudence eske aho kirenge ntago cyake ari hano ntabwo waciyeho hejuru gatuma asa n'uwaciyeho ariko ntabwo tubonye koko ko afashe risque no kutamenya ingaruka ntabwo turareba kuko tibi urabona irimo
Nati bya ndo ndabona kuko yasimbutse. Mbere twabonaga ko umukinyi yagiye haba iyo bito vertire ya ya taro yikirenge. Ariko bari guhana inyuma babibona inyuma inyuma kuri tableau ba. Na nubu ndabireba sinzi nimba twakwi ariko Nare turabireba kuri kirakirenge ouverture yakoze mbere kuba yageze yo ntagire tibia Emery wowe ubona kuba yafunguye yakoze ouverture mbere reka kubita ko reka ongera subiza inyuma ho gato tuze kureba hariya turareba ko bigaragara subiza inyuma gato subiza inyuma okay iyo urebe ishusho ugira amatsiko y'ikiri bukurikira unabirebye uraza kuvuga nk'umuntu warebye umukino jo kuvuga ngo aramurangije agiye kumuhitana iyo twegiye imbere ya finalite igikogo kirangirira hari isho tabasha kubona ariko rebona nubu nta contact iri kiriya tubona nta gukozanya aho koko bigaragara mu buryo bugaragara tubona kuko twari dutegereje ko ari buze akaza ku cyunda akaba kandagiye akaza gukubita muri ruseke handi ushobora kuvamo fracture ariko urabona ko nibura ushobora ku kikiguru cyo ukuguru ku bumoso kwaje gukamukandagira ko no kumukandagira byagaragara ko ya twava ko ari migarde n'ibyo kuri aguru ku bumoso kwariko kwaba kwamukandagiye duhagaze aho ngaho aho ngiye urabona ko ukuguru ku bumoso nyuma ya shusho ya mbere twagiye dukurikiye uguru ku bumoso ushobora kwamukandagira ariko turaza tuyikarase muri megarde muri megarde voilà ahubwo ari n'ikintu ntekereza burya mukunda kuvuga ko muri position wena n'abatoza bakunda kwigara kwa mbwe bwa coach position y'umukinyi nitanga uburyo bwo gutsinda igitego donc uburyo yidemaritse n'uburyo hagaze bimuhereza kuko ushobora guhagara nabi ugatera umupira nabi hano urumva ko umukinyi yaguhanaga ku izamu ye umwataka nawe ashaka kurya ari bujyana umupira agenda agana mu izamu iyo habaye mu engagement icyo gihe harazamo ninde warufite amahigwe menshi yo gukina umupira kurusha undi biragaragara ko umukinnyi wa mukora arafite amahigwe menshi niyo wari uri ku mupira Maxime nawe biragaragara kuko yagiye kuri akuntu yafunguye ikirenge yashobora kuba ashaka kuza ibira cyangwa ariko igihe cyose byateje ibibazo cyangwa bikavamo ingaruka ya gravité de la faute bijya gituma uvuga ndi ni rouge hariya bijyana bikaza kuvamo na fracture ni carte y'umutoki idatiyendwaho cyane uri mu mwanya w'umusifuzi deja hariya ni carte jaune cyangwa igihe cyavamo fracture bire nakubyiye kwa kundi yagiye afunguye bikavamo zangaruka zishize ziteje ingaruka ku buzima bw'umukinyi ni carte y'umutoki itajeri so ntayabayo rero so nyuma rero yikose hari indi kose rero aho rya mukura naryo kuko reka tuze kureba aho ari kuri apel aho turacyari kuri mukura na apel turacyari kuri mukura na apel none tuse nabihutisha video turebe imbere kuri mukura kuko mukura nayo yakoze provocation yabaye sinzi wena uravuga ni ya match nyine iri frustré ya frustration mu mukino igomba kuba reka tugaruke kuri mukura na apel tugaruke kuri mukura na apel umukino wabereye Nyamagabe Nyagisenyi niyo mukino twari tuvuyeho duse nabantu tubugarukaho wabereye Butare sinzi ukuntu ngarutse Nyamagabe n'uko ari apel yari yaherutse mbere ko iza hano Butare ikosa ririya twari tuvuyeho rya Sekamana Maxime duse n'abasubira kuri uwo mukino wa mukura na apel apana Rayon Sport na apel titi babidufashamo duse n'abagarukaho twari turi kuri mukura na apel mbo tugira n'amahirwe dufite abatekinisiye b'aba sportifu bahita babyumva ubwo urabona turimo turagenda ni nabyo twa twaheyeho mu kanya gatoya mbere yuko tuza kuri Sekamana Maxime baraza kudufasha turigarukeho mbere yuko tuza kuri Sekamana Maxime kuko ikosa yakoze ndi ryatumye abakinnyi bamukura bagira umujinya bakaza guharirana ndetse no guterana amahane cyane n'abakinnyi b'ikipe ya APR Football Club ariko numva byaza kugira ko twaheraho reaction yahereye tukajyanisha gahoro tukahera n'ibyagiye bibikurikira ariko rero ranyibutse n'iryo kosa ryabaye imbere rya Sekamana iryo ryabaye inyuma rya Sekamana ryateje frustration ibyo tugiye kureba muri rusange ni kufra ya papi twagiye tugarukaho cyane muri amakosa turacyanye bakabwiye ngo turebe mukura kuko mukura nawe arantu bateye hejuru byari induru cyane zikomeye turakomeza tunyaruka cyane kuri video zacu tureba imbere kuri mukura rimwe na rimwe ibingibi ni ibintu ni amanje rimwe na rimwe bari mu mukino ateza kwa kuryana ateza kugira gute
usanga rimwe na rimwe hagomba kugaragara ibintu nk'ibi ngibi, hagomba kugaragara rimwe na rimwe abakinnyi bashobora kwigumura, bashobora kugira gute yewe n'abasifuzi nako n'abafana. Impamvu tugaruka cyane kuri n'amashusho, usanga abafana kugeza ubu n'impamvu natwe tugarutseho, usanga rimwe bavuga ngo hari karita imwe y'umutuku, iriya match agomba kugaragaramo amakarita abiri y'umutuku, ugasanga ni ibintu bigenda bijyana umwiryane cyane muri match. Yes, ni ubundi urebye turi no kuvuga n'ikosa, ariko n'ikosa ni umutwe. Umutwe umukinnyi wa mukuru yateye, umukinnyi w'ikipe ya mukuru. Kuko nk'uko baraza kudufasha tujye kuri analysis umutwe, mu by'ukuri turebe isi umutwe yari umuteye, umutwe ntabwo yari umuteye ku ruhande rw'ikipe ya mukuru. Kuko twari tumaze kureba, turi no kwanaliza Sekamana Maxime ikosa yakoze, none tujye ku mutwe watewe isabigira Imana nyuma y'ikosa ribaye. Baraza kudufasha kubonga mwibyo Titi naza kuza kuri bona, ashobora kuba arimo aryitegereza neza kugira ngo amugane aze kuza kurireba, nkihekeza ko araha nahanga. Sasa batangiye guharirana isabigira Imana, araje asunitse Philbert mu kumusunika undi nawe wa mukinyi aracyari ku butaka bisanzwe. Tureba ikosa ryavuye, dukomeze anga ikosa ryo n'ubundi ryabaye, ikosa ryabaye turi mu kanya gatoya. Aha rero ni resulta y'ikosa rimaze kuba mu kanya gatoya, abakinnyi b'ikipe ya isabigira Imana rebari ikose buri ako kwira sivye rase urebe uramutwe wa kandi isabigira Imana uko aje dodo mu buryo butari bwita, urabona hagarikaho ngaho, aje mu buryo bwa gato, urabona hagarikaho ngaho, urabona ko n'umusifuzi yari akurikira rya kose rya mbere rya kuri isabigira Imana, undi acunze ko atamureba amuca muri homye acya ko kandi ntabwo, ariko ni foto ko murabigira Imana nabonye ataje mu rezi rita kuri ruje, ni violence bino bwo ko rubo no guhotera siyo violence na violence ni carte rouge imse birumvikana ni carte y'umutuku rishobora no kugerekwaho n'ibindi byemezo byafatwa na kanama ka discipline mugihe noneho bigaragara ko n'umusifuzi atabibonye. Arbitre assistant hanga nawe yabibonye, ndatekereza ashobora kumubwira ko yabibonye akamubwira. Sam ntabwo yari ari aware, urabona ko nabi mutunguye, biramutunguye kubona umukinnyi umwe yaguye hasi, kandi noneho kibazo ari buzane nk'umuntu ninde wanduranyije undi, kuko bakinnyi troma ari proletarianite rimwe na rimwe ashobora kuba agent de cause, ariko azi no kugira ngo aprovoka gushyira mu byago, kandi ariwe nyirabayazana yari umuteye kabisa, ni nk'umwazi dani kuko n'abandi rimwe nyirabayazana ninde yaso ubu rero urumva ni violence n'umuntu ko nakemura nacyo yibonyeho. So urabona nicyo twagira ngo tugende tugaruka, kandi abantu bajye banabimenya neza fati ari nko mu Bwongereza hano aho bafite itegeko rya video replay cyo bita action retrospective, ibyo musifuzi atabonye video zikabibona bashobora kubisubiza inyuma bakaguhana, ariko mu Rwanda nicyo tegeko n'ubwo ntabwo dufite, ariko nabwo ari itegeko ahubwo ni ntuzi iryo bwirizwa iryo byo iyo technology ndanaze kugeza n'ubu namaze kubona n'iriya technology ya Gorilla technology ngo muri APSA South Africa Premiership natekereza kugeza ubu niwe wayifite, urakoze sinkeza ko binasaba technology, urumva ni umuterankunga dufite uyu munsi wa none ntabwo ari ku rwego rwo kwerekana match zose none ngo agende gufata n'utwatsi uburyo buri match yabaye ibifite video yayo, ariko bibe appel donc muri cyagiye cya match report nkuko byabereye ibutare bikaba byabereye ni Musanze, byose tukaba tubifite none bizaba bimaze iki kuba wahana bitewe na match imwe yazamuyerekanye abarundi bavuga ati mukira rigwanye cyizwe nyine muri departement ngo utekereza dawe we can handle those zizi mistakes ziba zigenda kuziba rimwe na rimwe kubiga biba bye bitandukanye, ngira ngo urumva ko wa mugari tuba dusanisha twatware by'amashusho atandukanye duha kumwimere no kwiga itegeko tukabisanisha n'ibyo wacu kugira ngo urabone abantu hari shusho yari yasabye rimwe rya tieri ryanateje impagarara cyane mu bafana abantu bare sport kugeza ubu nabo uvuga ngo batwibye igitego eske kuko ni igitego reka turebe icyo gitego cy'ikipe ya Rayon Sport na Police wala urazana no kuza kudufasha, hari n'ibintu twumvaga muri ino minsi bavugaga rimwe na rimwe tushe niki umushizi warasobanuriye ati ariko tushe nawe ugomba kwiyumva neza tushe ubundi batuje ryari nibyo bagiye nabyo bakanyuzamo mbere ko tugaruka kuri ino kosa, kuko baravuga ko ari umupira yakojeje ikiganza analysis goal akaboko niyo twagarukaho tutiriwe tunaza ku mukino muri rusange tukajya kuri analysis goal akaboko igitego cyatsindishijwe n'akaboko kuri ikipe ya Police kuri n'umukino muri rusange, ahubwo twagaruka ku mukino uri analysis goal akaboko by'umwihariko tukibanda cyane kuri aka kaboko ka Thierry Manzi wakoze nyine ikosa. Ibi ni ibitego by'ikipe ya Police, twagaruka mu kanya gato n'ishusho mwari mutugarukirijeho mbere yuko tujya kuri ishusho analysis go voilà ahanga ni iryo ngiryo. Aha rero ni corner itewe na Shasir Nahimana, umupira w'umuterekano uragenda
usanga manzi tiranagaze ati n'igitego ntacyo n'undi slow motion cyangwa se turaza kuza kubona neza rara singombwa turantiaza nyuma twakomeza tugakinisha meza kine tuturebe arasimbutse ni Patrick niyo mwungera biranze tanze umugabo umupira agarutse kuboko hakano kutubonye ari no kuboko no kuboko kuri disk table akuri asi hand to ball niyo ntabwo bavuga hand to ball mugihe byavuyemo byatanze iki avantage kuri ya mukinyi ntabwo twavuga avantage mu mupira wakoze kuboko mugihe biriya bintu byatanze avantage yabyungukiyemo kuko hari umugwa gw'amakina ugwa hari umugwa gw'amahina umupira uraza kandi bigaragara ko iyo atawukoraho cyangwa iyo utamukoraho umupira wari gusohoka noneho kuva yawutangiye yabyungukiyemo aboneza mu izamu cyaba igitego bira ntibishoboka kuko byajyaga mu nyungu ye by'ikipeye ubwo irisho nitwari bwari kuva mu gitondo twari twarishakishije kubera ko muri ziya zamutegereza ko batwereza amashusho ribonetse nimugoroba ariko biranshimishije biranshimije ko hari cyo rishize ahagaragara hari na imbaga nyamwinshi y'abari batashye bavuga ni n'igitego ku navuga ko ari na ni sixe kuri arbitrage ni sixe kuri arbitrage ko navuga ko guhereje no guhera no kugeza mu gitondo kugeza saa sita no kugeza saa cyenda uyu abantu bavuga ko imisifurire ari mibi biteye isoni ariko ngira ngo abantu barabyiboneye ko imisifurire igira uburyo yerekezwamo nkaba numva ko uwaba yavuze naburiya musifuzi ku mutima bisabira Imana imbabazi ko havuzwe amagambo atari meza hari n'ibindi byabaye mu gice cya mbere bavuga ko hari penalty itatanzwe njye nabaje gukurikirana igice cya mbere nibyo bitugarukamo ko hari tackle rigiriye kuko umukinnyi wa polisi yarasereretse umupira awutakira werekeza muri corner mu gihe wabashije gukora ku mupira umupira ukerekeza ugahindura icyerekezo wajyagamo kwa kundi wagwa kose ukabandagurika kwa uko wagwa kose ukabandagurika mu gihe cyose umupira yawuteye yabashije kuwutera ugahindura igukerekezo niyo twita tackle rigiye bavuze ko byabaye kuri ka Piero mwiza mugerekera kuri table electronique mu gice cya mbere nkaba numva ku isaha ko kumusivuza ayoboriya mukino yisano kumushimira. Yes urakoze cyane ngira ngo shuti kandi banwanye ba Royal TV by'umwihariko banwanye ndetse shuti zacu zakadasohoka mu kiganiro Half Time Show birumvikana. Uyu mwanya tukaba rero dusa n'abarimo bagana ku musozo w'ikiganiro ariko turaza kugaruka ku butumwa bwanyu. Ntibyari umusifuzi yatangiye ikarita y'umutuku na penalty habaye iki? Byagenze bite? Murakoze ni Ntambara Jean Baptiste. Ngira ngo Ntambara twabigarutseho. Yabivuze ikarita y'umutuku ikarita muhondo yagiye avuga cyane njyabemo bya bindi tire pousse tenir bibere mu rugo rw'amahine bigaragara ko umukinnyi w'ikipe isatire yaganaga mu izamu kamukora ibyo bintu bitatu kamusunika ariko bigaragara ko yarari mu buryo butanga icyizere bwo gutsinda occasion de be manifeste ukabona ko igisubizo cyo kumubuza gutsinda ari ugukora ibyo bintu bitatu nakubyiye tire pousse mujyana nirwa gukina gutakira ugahitamo kwitabaza ibintu reka ngushimire cyane kuri uyu mwanya waduhaye wakoze cyane ngira ngo tuzagira umwanya kugira ngo tugaruke mu mwanya bita refa watch umwanya twa tugana n'umusifuzi wakoze cyane nawe mwakoze kudutumira jeri karango wakoze cyane nshimiye cyane equipe technique itandukanye nshimiye cyane abagiye bagira urarwo kurushaho gutegura ibintu barimo DJ Berto wakoze cyane n'abandi bose bagiye bitanga Patrick Rubumuriza n'abandi mwese mwagiye muduhereza inama barimo Titi ndetse na Alex mugire ibihe byiza muryoherwe na n'ibiganiro bitandukanye bya Loyal TV bye bye ciao.